Radio umwe uyu munsi turi kwa mbere tariki 8 mata 2019 muri kumwe nange Esperance Mukashema Joseph Matata na François Mutuyemungu. Joseph Matata ndakuramukije cyane ndagira ngo usuhuze abatwumva bose ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Madame Mukashema Esperance kuntumira muri iki kiganiro. Nari maze iminsi ntaza kuri radio umwe mbona umwanya wo gusuhuza Mutuye mungu Faransa turi kumwe muri iki kiganiro abari ku buhanga bw'ibyuma nawe ubwawe ndagushuje ariko cyane cyane nshuje abakunzi ba radio umwe nari mbakumbuye. Murakoze. Urakoze cyane Joseph Matata. François Mutuye mungu ndakuramukije ijambo ni ryawe. Urakoze Esperance Mukashema ndagusuhuza cyane nshuze Matata tugiye guhurira muri iki kiganiro nshuza nawe ari ku buhanga bw'ibyuma nongera nsuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange ngumya kuhinga kubihanganisha ibihe turimo by'icyunamo. Murakoze. Ndabashimiye cyane banyarwanda, abanyarwandakazi, inshuti za radio umwe, abanyarwanda bose muri rusange ndabaramukije cyane mu izina rya radio umwe mbihanganisha ku mahano, ku marorerwa abanyarwanda twese, abanyarwanda mwese mwanyuzemo. Igihugu cyacu cy'u Rwanda kimaze imyaka 25. Imyaka 25 mu gahinda. Abanyarwanda babuze ababo, abanyarwanda babuze ibyabo, abanyarwanda babaye impunzi, bati igihugu cyabo haba karengane, mu Rwanda hinjira iterabwoba, hinjira agatsiko k'amabandi kitwaje imbunda. Gategekesha imbunda n'ubu akabiri leta y'igitugu iyowe na Perezida Paul Kagame. Ejo nibwo habaye ukwibuka genocide yabaye mu gihugu cyacu muri 1994 yabaye mu gihugu cy'u Rwanda. Inyuma y'imyaka 25 ese u Rwanda rwifashe gifashe bite? Muri kiriya gihe cyo kunamira abacu mu Rwanda leta ya FPR ihagarariwe na Paul Kagame bavugaga ko ngo haje inshuti z'amahanga, ubwo n'abaperezida n'abahagarariye ibihugu byabo. Ariko tukaba twibaza kandi binababaje, nta perezida w'u Burundi ntiyahabonetse, wa Uganda ntiyahabonetse, wa Tanzania ntiyahabonetse, wa Kenya ntiyahabonetse, wa Congo nawe numva atarahabonetse. Abo ibyo ni ibihugu by'abaturanyi, ubundi umuntu atabarwa n'umuturanyi. Ese ibyo bintu birasobanura iki? Kagame avuga ko ngo u Rwanda ari igihugu ngo kibana, ahora azerera. Banyarwanda mumbabarire, kuko nta yarivugiye muri disikuru ze ati buri gihe iba mu gihugu ntabwo mbizi nge mba nagiye kuzerera. Ariko ese koko ntabwo yizerera ntashake umubano n'abaturanyi? Aho turabyibaza. Ikindi cyagaragaye mu kunamira abacu nabonye cyomoro,
mbona Nyiramongi na Kagame. Ese abacika cumu abongaba avuga ko ngo yacunguye abongaba avuga ko bariho kubera we ko avuga ko ari umucunguzi w'abatutsi. Abatutsi bagiye hehe cyomoro numucika cumu Nyiramongi numucika cumu aho nawo tubibaze. Joseph Matata ndagira ngo ugire ikintu usobanura kuri izo ngingo ebyiri maze birababaje ko abacika cumu Kagame avuga yuko ngo yarokoye abageze ku buce abica abambura utwabo atuma bahunga abo mvuga ndavuga abacika cumu atigeze na rimwe yihanganira kuko ndibutsa ko umugabo Jean Pierre Mugabe niwe muntu wa mbere wanditse inyandiko ifite impapuro 12 bahita ko ari foroma ya 4 inzira impapuro nini bandikaho zingana nk'ikayi nini asobanura ukuntu mu gihugu cy'u Rwanda hameze nabi atabaza Kagame iyo barwa yanditse ya mapari 12 yanditse muri 1999 icyo gihe yasobanuraga ko umuryango wayibuka wari umaze imyaka 5 wari mu buzima gatozi kubera ko Kagame atari yakabona amabandi yinjizamo agomba kugira akarima ke bakawukoresha nk'ingorofani ye mu bugizi bwe bwa nabi amenyere dore ko Kagame kuzabona yagize neza agira abanyarwanda neza hari n'imbonekarimwe noneho uribaza kugira ngo abacika cumu bishyireho umuryango wabo wowe ushake kugira ngo utware nk'uko Kagame yatwaye amashyaka agashimuta za kiliziya agashimuta amatorero yose cyane cyane rya DPR ahora ameye inani ni ukuvuga ko Kagame kuri we umucika cumu ni iturufu ye ni ikarita ye umucika cumu kuri we ni akantu agomba gukoresha ndavuga ngo ni akantu agomba gukoresha kuko yababwiye ko santima zabo zishyira mu kabati ko nta deni abarimo ibyo ndababwira byose byagiye byandikwa cyangwa se abacika cumu bakabyijujuta kubera ko natwe turi abacika cumu rero twakomeje kuganira na bagenzi bacu baba muri ayo moko yose anyuranye ariko cyane cyane mu bwoko bw'abatutsi nuko rero Kagame cya kinyoma cye nta hatagicometse no muri ibyo bintu byo kwibuka cyane cyane no mu bintu byo gushaka kugira ngo afate abacika cumu b'abatutsi nari ibigoryi abakoresha icyo ashaka nagira ngo asosiyasiyo yibuka mbabwire ko yari yarimye ubuzima gatozi kugeza igihe acengerejemo umuntu we w'umucengezi navuga umuntu wemeye kumukorera aba abayobozi ba mbere batandatu bari mu buyobozi bukuru bwa ibuka abayobozi ba mbere batandatu barimo ba Murumba barimo ba Nibizi Hoseya barimo ba Kayijo Josue yewe na ba Yakaremye Jean Bosco ni benshi bahuye na Mutagwe ruriya wigendeye urumva ko bose babanje guhunga bahunga nde Kagame kandi aribo bayoboraga ibuka none se urumva ibuka na kwa rukuntu Kagame yigeze yubaha abacika cumu rekadara abacika cumu ahubwo yabagize inyamisheyi akabitwa umugenda igihe cyo kwibuka cyagera agakuramo abo yica nk'umuntu ushaka ihene cyangwa se amatungo yo kuryoshya ubukwe bwe no kuryoshya umunsi mukuru we agakuramo abo yica ngo abone ibyarega abahutu yongera atera imbabazi ngo abahutu bamaze abatutsi kandi ariwe wabikoze kugeza igihe abatutsi ubwabo bakomeje kugenda binubira noneho mu mwaka w'2010 atangiye kubisha agira ngo azabagereke kuri mushahidi wari utari wagera mu Rwanda ariko kuri vidi twari ngaruro amaze kugera mu Rwanda kimwe na Ntaganda na Theoneste Nitegeka ashaka kugira ngo avuge yuko ngo abacika cumu barimo kwicwa n'abo banyamashaka abacika cumu roba barahagurutse baratabaza cyane cyane nge ndi mu batabajwe kuko nakoze itangazo numero 120 bisobanura ko abacika cumu basigaye barara mu ngo z'abahutu bahunga ubwicanyi bakorerwa n'abicanyi ba Jacques Nziza na Dani Munyuzo ibyo byarabaye kandi koko Kagame ahita ahagarika ubwo bwicanyi bwo kubica none ahita yadukana umuderi mushyashya wo kwitera za grenade noneho kugira ngo abone ibyo arega bagenzi be bahoranye abana bareranywe bavanye i Bugande aribo Kayumba na Patrick Kayigi urumva rero ko Kagame ibintu bye byose biba birimo umutego mutindi ibintu bye byose biba birimo ikinyoma
ibintu byose biba birimo amacenga kandi byose aba yarabiboshye mwubaho umusambi akagenda kubita hari ipfundo azapfunduriye kigeze akarikubita umuntu mu maso cyangwa akamumena umutwe ibyo byose ni amayirira ngoma ya Kagame n'agatsiko ke ntabwo rero nemera neza yuko kwibuka biriya n'uburyarya nk'ubundi bwose nta mutima wo kwibuka afite kuko genocide ni wayiteje amaze guhanura indege nk'uko bimaze kumenyerwa tumaze kubyemera twese ko ari ihame kuko nta kuntu yari guca leta y'u Rwanda umutwe noneho ngo ubutegetsi bwo kutajya mu muhanda Kagame rero yakeneye ko ubutegetsi bujya mu muhanda araza arabwitoragurira afata abasirikare b'abatekinisiye abashyira mu ntera amwe zicaga Abatutsi arangije akajya yica ari mu Batutsi imbere mu gace kagenzurwaga na guverinoma yasindi kubwama na Kambanda noneho muri FPR ho yarisanzuraga abantu nk'uko James Munyandinda bitubwira kuko ba Kambanda Charles babivuga nk'uko bizasiza byanditse mu gitabo cye Kagame ho yari arimo kwica agafuni kavuza ubuhuha imihini abatera amagrenade abatumira mu manama ngo nibaze babahe ibyo kurya cyangwa imyenda yo kwambara bamara kwagera baba ari bake bakavuga ati musubire muzagaruka undi munsi dore noneho tuzaba twazanye ibintu byinshi abantu bakaza baje gufata amafunguro cyangwa baje gufata ibyo kurya ibyo rero byose nibyo bagiye bakuruza abantu mbese bakamera nk'uko washyira unyobwa hariya ugahamagara imbeba ngo nizize imbeba zikaza zikurikira umuhumuro nuko bagiye bakurura abaturage benshi bakabica mu bintu by'amanama ari byo Sete Nashonga wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine yashize nawe yanditse avuga ko hari abitabye Imana ngo n'Abatutsi bishwe ku mugaragaro bakicwa n'interahamwe bivanze n'abatekinisiye ba Kagame no ariko hari n'abitabye inama ari abo nyine bitabye inama za FPR abo ni Abahutu baragiye nyine bitaba inama bagenda ubutagaruka n'ubu baracyari muri iyo nama ya FPR n'ubu Kagame aracyica abantu mbese murabibona ko biracyakomeje murakoze ndagushimiye cyane Joseph Matata François ndagira ngo usubize kuri iyo ngingo n'iyindi nabajije irebana na kuriya kuntu ibihugu bituranye n'u Rwanda bitigeze biza kunamira abanyarwanda urakoze cyane mukashema urabona kiriya kibazo cyo mu Rwanda hari ukuntu yurebye yanababaje cyane niba tugezaho umunsi nk'uriya ni ikintu gikomeye cyane buriya ni kimwe cya kane gikinyesha na myaka 25 ni ikintu kinini cyane ariko bagiye kuwibuka u Rwanda rubanye nabi n'ibihugu byo mu karere buriya rero mu kinyarwanda bajyaga bavuga ko iyo utewe utabarwa n'umuturanyi ariko ikibabaje nuko ubona ko umubano n'abaturanyi cya gihugu cy'u Rwanda kari agatsiko karangije kuwica ni ukuvuga ngo twati u Rwanda kari agatsiko k'ikigali kateje ibibazo mu baturanyi kugeza naho bigezaho noneho ushobora gupfusha ukabura ugutabara kubera ko warangije kwanduza umubano ni ikibazo gikomeye cyane muri abantu bagomba no kubona ko ari ikintu gikomeye cyane buriya kuko ubundi bajyaga bavuga ngo binatwereka ahantu bigeze ku bundi niyo umuntu ari umwanzi wawe ugapfusha aragutabara ariko iyo bigezaho noneho uwo wita umwanzi wawe noneho afata icyemezo cyo kutagutabara biba byerekana igipimo cy'ahantu kari agatsiko kamaze kwerekeza u Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane aho ubona ko abaturanyi basa n'abamaze kwinubira kari agatsiko bayibona ubundi tuba twarabonye ba Museveni nk'uko bisanzwe tukabona ba Magufuli nk'uko bisanzwe tukabona ba Uhuru Kenyatta baje baramafoza twari kubabona baje bari abaperezida bose bavuga ari kwijyana mu karere biriya ni ikintu kibabaje cyane kubona u Rwanda ari rwo ruyoboye Eastern Africa Community hakaba habuze umuperezida n'umwe ukirimo uza birakwereka uburyo bya bintu byose twirirwa tuvuga ko ari ibibazo bikomeye cyane u Rwanda rwaba kari agatsiko kaba karashyize kiriya gihugu aka kanya ni utangiye kubona ko abanyarwanda batangiye kugenda bishyura cyangwa bafacinga ibibazo byatewe birimo biterwa na kari agatsiko kuko buriya ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo ugire ibyago umuturanyi yange gutabara aba ari ikintu gikomeye cyane kuko mu muco nyarwanda nk'uko tubizi burya umuntu arenzaho iyo hari ibintu by'ibyago abantu barenzaho ariko kuba bigeze kuri nivaho
utabona mu president numwe mu gihe ari uyoboye uriya muryango birakwereka ko umugabo batangiye kugenda bamushyira mu kato birababaje cyane mu by'ukuri kubona ibintu bikorwa na kare agatsiko abanyarwanda ari bo bagaruka bakabigiraho ingaruka abanyarwanda mu bihe nk'ibi ngibi barakeneye abantu baza kubafata mu mugongo kugira ngo bibuke baniyubaka ariko ubona ko agatsiko ko kagenda karushaho kugenda ahubwo noneho kabungira undi muzigo w'agahinda nabyo n'akababaro kubera ko niba ariko dutangiye kugenda tubona uko ibintu bigenda biratwereka uburyo agatsiko noneho atari abanyarwanda bonyine batangiye kubona ibyako biragaragara ko n'abaturanyi nabo barangije kubona imikurire y'akari agatsiko ku buryo n'ukurira kw'abanyarwanda bagenda bakwirengagiza bavuga bati hari umugabo udashobotse ni wa cyane cyane ko watangiye no kumenya yuko no mu byabaye muri kiriya gihugu yaragizemo uruhare ntabivuga gutyo ko yaragizemo uruhare kuko nimba igihe UN yari irimo isaba resolution yo kugira ngo bohereze ingabo zive guhagarika iriya genocide nta minsi 33 yari yagasize ariko abo badutayidi n'agahima bari i New York basaba ngo bavuga ko genocide yarangije Kagame yabatumye ngo bagende babwira abo bantu ko nta muntu bakeneye genocide yarangiye ni iminsi 30 ariko wabonye ko byaje kurangira bavuze iminsi 100 bivuga yuko iyo zirangabo ziza kuza imibare iriho aka kanya wenda twari kwigabanya inshuro enye cyangwa eshanu imibare dufite y'abazize iriya genocide yari kuba wari umubare muto cyane kuko mu minsi 30 ukwezi kwa mbere kwa genocide hari amaprefegitura menshi byari bitarageramo ariko washaka gufata ubutegetsi ku ngufu we yabigize yaravuze ati iki ni kigiye cyane ngomba gukoreramo game zanjye nta muntu ushaka kunyitambika imbere kandi n'abazanda barasana n'abandi bose so bigaragara ko rero iriya genocide nk'uko tuba tubivuga Kagame yagizemo uruhare kandi utangiye kubona ko n'abo mu karere bose ba perezida bagenzi be barangije gusobanukirwa n'uriya mugabo ubona ko batangiye kumuha akato ariko ikintu kibaje muri byose ni abaturage bafite agahinda bakeneye bafata mu mugongo bakaba batangiye kugenda baterwa umugongo n'akarere ariko mu by'ukuri atari uko babanga ahubwo ari kare agatsiko ka Kigali karushaho kugenda gateza ibibazo mu karere aribyo abanyarwanda bazagumya kugenda bagira ibibazo nk'uko twama tubivuga tubisobanura n'iki byose ariko ikigaragara cyo nuko kari agatsiko ko genocide kayigize mu ruhare ku buryo ubwo aribwo bwose ubuziguye cyangwa n'ubutaziguye barabizi nabo ko FPR n'umuyobozi wayo babigize mu ruhare kuyo baza kugira icyo bakora cyangwa bakemera ibyo bapropozaga ntabwo iriya mibare tuvuga uyu munsi twari kuba ariyo tuvuga ibyo byose bega ntabwo ari kuba nini nk'uko tubibona ariko agatsiko niko kabiteganyije ko kishakiraga ubutegetsi abapfaga ntacyo bari bababwiye cyo bashaka bakigezeho ariko nizo ngaruka abanyarwanda ubona batangiye kugira kubera ko ntibyahagarariye aho ngaho dutangiye no kubona ko n'akarere gatangiye gutera u Rwanda umugongo ariko bigaragara ko ari n'ikimenyetso kibi ariko umwe umunyarwanda niwe uharenganira kuko nicyo gihe abanyarwanda bakeneye kuba bafatwa mu mugongo ariko kubera agatsiko kari hariya gatumye abanyarwanda bateranwa kaba numva ari ibyo ngibyo nabivugaho murakoze François ndagira ngo ukomereze ku kandi kabazo gatoya hariya mu kunamira abacu nabonye cyomuro ari bashyize imbere kandi hariya hari impfubyi za genocide zagombaga kunamira ababyeyi babo abavandimwe babo harya cyomuro nawe yashyize ku icumi urabona nibyo tujya tubabwira ko bari abantu ba Kigali buriya ni abantu genocide bayikiniramo politiki cyane kuri bo buri gihe ubona ko biyazista pari raporo y'ibiriho ubona ko tumaze iminsi tuvuga ku buryo FPR n'agatsiko nta kintu bitayeho ku barokotse nta nicyo bababwiye rwose iyo ubonye ifoto nk'iriya ntimukagarikire aho hafi barimo n'ibintu donc ni image ya politiki bo ni bashaka kwerekana ko bakeyaringa ku barokotse babahoza ku mutima bagize gute ariko kuriya ni ugushyira inyungu za politiki kurusha gushyira
igikorwa nyirizina kuko buriya niba ari igikorwa cy'abantu barokotse hari imfubyi z'abarokotse zirahari niho twagombye kuba twagombye kuba tubona iriya imaji y'abo bantu ariko niba badisi agatsiko ka sistemo gufata ifoto y'umugore w'igihugu n'umwana we urayibona ko biri more political donc babigira politique kurusha umuhango nyirizina bagiye kwitabira nicyo kintu abanyarwanda bagomba kuzajya bagaruka bakarasobanukirwa ni ukwerekana no gushaka kugira sympathy ku barokotse ariko mu by'ukuri turabizi ko ntayo babafitiye hari hagombye kuba hari hahagaze umwana uwarokotse kugira ngo iyo image yerekana ko babahoza ku mutima twese tuyibone ariko kwa kwibonekeza no kwishyira imbere wabonye ko bafashe umuhungu we n'umugore akaba ari bakiri imbere ibyo ntibyagutangaza cyane warabonye muri cya gihe cy'ikipe y'igihugu y'abana bari munsi y'imyaka 18 bajya gukina wabonye ko no mu ikipe y'igihugu bashyizemo abahungu be babiri ntibizagutangaza rero abantu nka bariya agati kubona n'akari hari gakunda ibintu byo kwibonekeza no kwishyira imbere ni ukuvuga ngo mu gihe abandi bari mu muhango wo kwibuka abandi bahita bateking advantage donc bakabiprofitiramo bagahita bajya gukiniramo politiki donc iyamamazamatwara y'agatsiko buriya iriya foto iriya image abanyarwanda bagomba kuyisobanukirwa ni ugushaka gukina politike bitwaje genocide bashyira image yabo imbere berekane ko bakayaringa donc bari bahoza ku mutima abo bantu mu gihe ba bantu aribo bakagombye kuba aribo bari kuri front line tubabona hariya ahubwo noneho babasapotinga nk'ababafasha bimwe batubeshya rero ngo bari hariya kubwa ngo FPR hariya kubwa barokotse bari hariya kubwabo biyubaka mu buryo bwa politike bwabo ntabwo bari hariya bubaka abarokotse genocide kuko twagombaga kubona ifoto y'abarokotse genocide aribo bari imbere bo bari inyuma babasapotinga ariko iyo bahisemo bo gufata image akaribo bazi imbere biba bikwereka ko barimo barakoresha kiriya gikorwa cyo kwibuka ariko bo bapromotinga politike yabo agatsiko kagenderaho yo gukoresha genocide nk'aho ari iturufu ibagumisha ku butegetsi nicyo gisobanuro cya biriya nabonye murakoze ndagushimiye cyane François abanyarwanda abanyarwandakazi mukomeje kumva radio umwe turacyaganira ku birebana no kwibuka kuko ubu ngubu ni icyumweru cyo kwibuka ariko dore ko babihaye iminsi ibiri Joseph Matata abacikacumu Kagame yagize ikiraro cyatumye afata ubutegetsi amagufa y'ababo kuko mujye mumbabarira bavuga ko ngo dupfobya hariya ku rwibutso hari amagufa yagiye gushyiraho baza bakareba bakamuha amafaranga kugura amadege akubaka amazu yarangiza akirwa bityo abacikacumu ababafashaga bose yarabishe ababarihiraga abahagabaga akazi yarabamaze yarabimaze iki guhora bagiye hariya ngo bagiye ku rwibutso kandi ubwe nawe na nyuma iyo genocide agenda batoratora akabamara urakoze kumbaza icyo kibazo mu by'ukuri mu Rwanda birwa baririmba indirimbo ishaje maze no gutera iseseme yo kuvanga abantu barapfobya genocide ngo abantu barahakana umuntu wa mbere upfobya genocide ni Perezida Paul Kagame kuko iyo genocide ni wowe wayungukiyemo niwe ufitemo inyungu kugeza n'uyu munsi arayicuruza amanywa n'ijoro birumvikana rero ko iyo umuntu amenyeye gucuruza capati cyangwa ikindi kintu utamenye uko wakita we yahitemo gucuruza genocide ibyo birababaje ntabwo urupfu rw'abantu bangana kuriya wagombye kuba umukino wa politiki wagombye kuba ikintu cy'uburyarya umukuru w'igihugu wagizemo uruhare akirwa acunda abantu ariko ba akora ibishoboka byose kugira ngo iyo genocide imubere intwaro yo gucecekesha abanyarwanda mu gihugu imbere abanyarwanda hanze n'abazungu umuzungu aragerayo nyine bamara kumushyira imbere yabo magufa umuzungu akahava ahinda imishyitsi agatukura akagenda agakora mu mufuko niba ari imfashanyo azanye akayibaha atanarebye ko niyo yabahaye umwaka ushize bayiriye imishinga yapfuye nk'uko twamaze iminsi tubigaragaza cyangwa n'abandi bose bakomeza kubigaragaza ko
mu Rwanda nyine nawe Kagame agera ahantu agasanga ibintu byose byarapfuye, abantu baragwingiye, ngarisha abantu inganda bubatse zidakora, ibintu byose byarahagaze, amatiyo y'amazi nta mazi arimo, mbese barwiyemeza mirimo batishyura, igihugu cyapfuye nabi. Mbese ikintu wavuga ko kigenda kizima ni inzererezi Kagame yirirwe yizererera isi yose. Ibyo byo biragenda twumva amakuru yabyo ko yagiye ahanaha akava ahanaha akajya ahanaha, ibyo kuzerera byarabishoboye. Ibintu byo wenda bitwara n'utwo dufaranga dusigaye, andi akajya mu mishahara nyine nise mishahara ya ruswa iyo yagasuzugura. Birumvikana rero ko Kagame kuri we jenoside rwose nta kintu yitaye, abacikacumu ntacyo abitaye, we gusa igihe cyo gucuruza iyo kigeze nicyo ashyira imbere. Numvaga muri makeya rwose ntakongera kubivugaho byinshi, ahubwo wenda nagaruka kubo atuma kubagira ibikoresho. Nk'ubu hano umukuru wa Ibuka Felicita rya mukuru yagize atya aravuga ejo ngo abazungu ngo banze gutabara, ariko yibagiwe ko yababujije gutabara nk'uko nyine Francois amaze kubivuga none amukanye. Ikindi cya kabiri, none se ahubwo jenoside bari gutabara byagenze gute ko Habyarimana yamaze gusinya amasezerano abitegura kuvanga ingabo ibintu byose FPR yari bari bayishyize ku idini, none we abari ikinyuma ibintu byose irabisenya birarangira kugira ngo yitoragure ubutegetsi ibubemo bwonyine. N'ubu yarabigaragaje nta muntu n'umwe ushaka gusangira nawe ubutegetsi, natwe ko hari amashyaka ari kumwe ni guverinoma n'udukingirizo. Ibyo byose rero bikugaragariza yuko jenoside n'ibyago twakururiwe na Perezida Kagame n'abamushyigikiye. Ubu ngubu akaba amaze imyaka 25 byarahindutse uruganda, ibyo nakwita industry, ni industry di jenoside. Urwo ruganda rero rwa jenoside arubyaza umusaruro ukomeye, agakuramo amafaranga yo kugura indege no kuzigendamo, ahasigaye agashaka abamurinda baba abanyarwanda baba bacanshuragura hanze. Byose ntacyo bimubwiye, yaje aje kurya nk'uko avuga ko yashonje, akaba yarabaye mayibobo mu muhanda. Ubu nyine ni perezida ugomba kurya ibintu byose, iby'imfashanyo zije, amafaranga yavuye mu Rwanda, abaturage akabicisha inzara ngo kugira ngo bumve yuko hari nawe ngo yamwishe ke, ukagira ngo abaturage nibo bamwicisha inzara. Ntabwo abaturage ari bamwicisha inzara, yarabaye impunzi. Umuntu ari mu buhunzi, ubuhungiro buravuna, burababaye. Abandi bantu akoresha nabo baba Muriki, ba Evode, Uwizeyimana n'abandi n'inzego zinyuranye. Nk'ubu numvise ejo bundi nakwejo yuko nahoze mbyumva abanyururu bahawe bari mu ntuza, abanyururu barimo ngo kwirega ibyaha batashobora no gukora. Umugore witwa ngo nibari Mwamina nibarinde wo muri prison wo muri gereza ya Mageragere avuga yuko ngo yatangiye gutoteza abatutsi afite imyaka 13. Mwasobanura gute ko umwana w'imyaka 13 twese twaciye muri icyo kigero cy'imyaka, mwasobanura gute ko umwana w'imyaka 13 yagiye gutoteza abatutsi? Uretse kubeshya, hari undi mugabo nawe wavuze ko animasiyo yakoraga ari animasiyo yo gutegura jenoside, ngo bari baramuhaye akazi muri minisiteri ishinzwe kurengera ngo abaguzi. Ibintu nk'ibyo byo gushaka kugira ngo bashobore kubona uko bacuruza, bavuga ngo indege ntabwo yari yatumye haba jenoside, ngo jenoside yari yateguye kera, abantu bose bavuga ariko bavutse bayitegura bakaba bamaze kugira imyaka 50 cyangwa 60 hafi bategura jenoside. Ibindi bibabaje birimo ni ibi byo kumva ngo bafasha abantu ngo bagiye kubaka. None se abo bantu bagiye kubaka wasobanura ko bagiye kubaka he? Abantu 20 bafatiwe kuri shantiye bubaka. Ese hari umuntu udukurikije? Hari abantu b'abahutu bashobora kuba bafite shantiye imeze ityo? Uretse abo bita ba rwiyemezamirimo benshi ari aba FPR, njye nkeka ko abo bantu bafashwe bagiye kubaka ari abantu nyiri iyo shantiye yatumije kugira ngo baze gufatwa yabigambanyemo n'agatsiko ko muri RIB na nibyo n'abamaneko bakaga. Njye niko ntekereza. Hari undi nawe ngo witwa Dr Emmanuel Bayiringire, uyu nawe ngo yagiye kubasomera ngo agatabo ka Emmerende ngo kavuga revolution ya Emmerende, nawe baravuga ngo bamufashe ngo ari byaragiye kuba ko wumva se n'umudogiteri uzi gusoma ayobewe ko muri cya gihugu hari ivanguramoko, ayobewe ko muri cya gihugu hari ivanguramoko riruta iryo muri Afurika y'Epfo. Ubu se koko ibi ngibi urabona atari ukutubeshya, atari ukubeshyera uwo muntu? Njye ndumva abantu bose ari ukubabeshya, keretse niba ari umusazi, niba ari umusazi bamujyana indera ntabwo bagomba kumujyana muri gereza. Murakoze.
ndagushimiye cyane Joseph Matata na François Mutiyemungu. Reka mbasomere inkuru umukunzi wa radio mwatwandikiye. Umukunzi wa radio mwatwandikiye ati radio umwe ndabaramutse cyane mbashimira ibiganiro mukomeje kutugera kutugeza. Ati mutubwirire abantu bitwa ngo n'abatutsi barokotse ubarimo kugenda bakajya inyuma ya Kagame bajya kugambana ejo baragiye bajya kumuherekeza ku rwibutso aho ajya gushinyagurira bene wacu. Ati noneho umukunzi wa radio umwe ati byaba bimaze iki wowe mututsi ujya hariya kugaragira Kagame uzi ibintu amaze gukorera Rwigara uzi ibintu yakoreye Rwabukamba uzi ibintu ngo yakoreye Makuza Belteru Rwanda Fomu Mucyo ati n'abandi. Ati rero mwabatutsi mwe mushyire ubwenge ku gihe uriya ni umucanshuro niba abagambanyi niba abafatanyacyaha. Iyo ni ibaruwa umukunzi wa radio umwe atwandikiye ati rwose mwumbabarire mu igeze ku bakunzi ba radio umwe turamutumikiye. Abanyarwanda abanyarwandakazi mukomeje kumva radio ubumwe. Indi ngingo tugiye kuganiraho turasubira inyuma twongeye tuganire ku magambo y'uwitwa Kabarebe James Kabarebe. Hari akawudiyo abantu bakomeje kohereza ndagira ngo studio ibanze na akawudiyo gato cyane ibanze nze igashyireho studio. Aho Kabarebe baravuga ati bitabatangaza ngo nimuza kumva Rusesabagina atakiriho. Ese agatsiko kagomba kwirata kwica ubwo tubakomeza aho ngaho naho yavuze ngo Sankara n'umurescape ngo wanga abagande. Joseph Matata iyo myitwarire y'umujenerali umujenerali wagashize umujenerali umaze gushira inzara ariko nabonye nahaze urayivuga iki? Unyuze neza kumbaza icyo kibazo. Ujenerali Kabarebe ni umugaragu wa Kagame uteye ubwoba. Bajya bavuga yuko ngo nduhungirehe Olivier ngo akora amakosa abunze utugambo numvaga ejo bundi Kamana navuga ati Olivier ati hari abantu batuzwe n'utuntu tw'utugambo. Nagira ngo mvuge ko Kabarebe hano Kagame ibyo adashoboye kwivugira abituma Kabarebe akajya kwirwa yakinisha abana babeshya nk'aho ari ibigoryi ntabwo azi ko abana b'u Rwanda bwira bajya kuri interineti bakazi bakamenya amakuru yose biriya byose ababwira barababeshya ibyo kubajyana mu ngando kubagaragura mu byondo byose barabizi ko ari feki. Kabarebe rero kubavuga ngo ejo bundi ngo ntibibatangaze ngo mwakumva nka Rusesabagina yapfuye ubwo birumvikana natwe twese twamagana ibibi bakora ubwo twese nyine tuba tugomba gupfa nk'uko babiteguye. Ariko icyari cyo cyose niyo wakwica umuntu Rusesabagina niyo wakwica n'abandi nkawe ntabwo wawisha ibyo bakoze nta nubwo wica ibyo bavuga uzica Rusesabagina umwe kavuke ba Rusesabagina igihumbi. None se uko bishe sendashonga Kagame yari azi ko urimwe azaba arimo kurwana na Rudasingwa na Kabarebe na Kayumba nako na Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya ubu se ko yishe Karegeya ubu arimo kurwana n'abajeni bangana iki
aba basankara yigeze ateganya nayo nuko azarwana nabo bamusonera Jonathan aba bantu bamarara use baje musumunyani naze ko bazahangana nawe nkeka ko abadictateurs nuko bwa abanyagitugu barangwa no kugira ubwenge buki bagomba kuba bafite ikibazo cy'ubwonko budakora neza kuko umuntu yaba yashaka kubona ko mu gihugu hari umuntu uteye agatoki umwe hejuru ubundi abahanga abashakashatsi bavuze ko mu gihugu iyo habonetse abantu 5% bavuga ko ubutegetsi bukora nabi umunyagitugu cyangwa umutegetsi uhari afite ubwenge yafunga amavarishe akarebaho yigira kuko burya kaba kabaye iyo hari abantu 5 bashobora kwemera kujya muri gereza bazira ibitekerezo byabo urabona se bundi bishe umwana w'umusore mutuye imana Anselme bamukurikiza witwa Barugira Damascene w'uburengerazuba ubundi nuwo nakumwe n'uw'iburasirazuba ubundi n'uw'iburengerazuba urumva ko kuva iburasirazuba bw'u Rwanda ukagera iburengerazuba bwaho hose hari urubyiruko rwahagurutse utemera gucurwa bufuni cyangwa kuribatwa nka ifundigira ibivuzo ibyo ni ibintu byumvikana abana ba Diane Rwigara barahaguruka bamwe ne data Gilbert bagahaguruka umubyeyi nka Victoire Ingabire akamanuka asize umugore na asize umugabo n'abana hano nabandi bose babyuka babona ifasi twagira imana baburi wirengero nabandi benshi cyane bari mu ishyaka rya PS imbere kuri bari gisi bakunzi bake baburi wirengero nabo witwa Spiridio na kuwitwa Shirambere Dominico hari witwa Imabure rusanganwe ejo bundi numvaga rutaga ntaganda bivuga ndagira ngo mbamenyeshe ko Kagame ntabwo yarazi ko rimwe azahangana na so mu byabagamba mu rukiko kandi yaroze ari umukozi we yaroze ari umurinda ntabwo yarazi ko azahangana mu rukiko na ba Frank Rusagara ibi ni ibikwereka ko Kagame rwose natitonda kimwe n'agatsiko ke mu gihugu abaturage babahagurukanye byarangiye kabarebe ibigi barimo kuvuga nuguti bitabapfu muzi neza ko amaze kumva ko Karegeya yapfuye yaravuze ngo yaguye mu kimaniko nk'imbwa mugenze bakoranye bareranywe hari hakurya ibugani mugenze bafatanije urugamba rwabo ibyo byose yabikubye na zeru abyigama mbere yuko Kagame none abyemera ku mugaragaro mu kiswa amasengesho yagiye kwisararanga ajye kwivugamo ibigwi yuko ngo ari umwicanyi kw'abantu ngo bazatatira igihango uko abantu bagambanye none se Patrick Karegeya yagambanye he kandi Patrick Karegeya nge mbona Karegeya yapfuye nta gitabo yanditse nta banga yamenye numvise uretse kuvuga ko azavuga ari mu rukiko kuri njyewe numva ko nta kibazo byagombye gutera ko nta kintu nta mabanga yasize hanze ntawe nari ndabona keretse niba hari igitabo gitegurwa na tukazakibona kirimo ayo mabanga ntabwo urabona ko yagambanye we yarahunze gusa kandi yahunze bamaze kumufunga Kayumba yahunze nabo bamaze kwanga ko ajya gushingura nyina abagombaga kumutabara bababujije ibi byose biragaragaza yuko Kagame ari umunyagitugu ariko utagifite ubwonko bukora neza sinzi ukuntu bizamugendekera kuko n'umuganga we Gasakure wajyaga amugira inama nawe baramwishe bamukurikiza Rwigara nawe yapfuye tariki ya 25 z'ukwezi kwa kabiri yiswe n'umupolisi ukibaza ukuntu umuntu w'umuganga muzima yageze muri burigade ya polisi yaregeye gukora mu iki yari yakoze ikihe cyaha ngo yari yateje umutekano muke ibyo byose ni ibintu bihisha amabanga menshi ari mu bugome gusa numva wenda nabamagararira kugira ngo anyunganire mugenzi wanjye wenda wakomereza kuri icyo kabarebe y'iki ngo Sankara ngo n'umureskate ngo wanga bagane icyo kintu cyo kuvuga yuko ngo Sankara yanga bagane ubuze Sankara yanga bagande ko atigeze aba i Bugande yanga bagande abavuye i Bugande abangiriye niba hari n'uwo yanga n'uwamutoteje n'uwamugiriye nabi none se umuntu akugiriye nabi wamukunda ubwo ni ukuboko abagande nyine baje kuko duhora tubivuga bamwe mu bagande baraje bica reputation baraza bica indangagaciro z'umuntu wavuye i Bugande kubera ko baje arabicaye yewe banahereye mu gihe bari mu ishyamba abana b'abatutsi boherejwe n'ababyeyi babo bari i Burundi bari mu Rwanda no muri Congo bose bagiye bagerayo bakicwa bakwicwa amafuni ati bataguye ku rugamba
ngo gusa kubera ko batabizeye ngo cyangwa ko arabana barizwe neza bamwe ikigozi ngo baje kuvuga igifaransa biza amashuri abo bantu bose barishwe kuko byanditswe muri iyo barwa nahoze mbabwira tugitanye ikiganiro cya Mugabe Jean Pierre. Mugabe Jean Pierre yasobanuye yuko abana uretse nawe yewe na numvise na numvise na ntuza bivuga numva na kama ni haraho yabikomoyeho ariko abantu benshi bagiye babigarukaho aha musonera Jonathan bagiye basobanura ukuntu bagiye bica abana babasanze mu ishyamba babasanze ku rugamba none sije ntagakorwa n'abagani badani munyiza ba Jacques Nziza nabo bakabarebe n'abandi tutamenya ariko wenda ababaye muri iryo shyamba barabizi nagira ngo muzacace wenda ukuntu mutumira ba Munyandinda n'abamusonera cyangwa n'abandi bantu bose babaye abasirikare nka bakishuri bagejeje kugira icyo bababwira kuri iki kintu cy'ubugome bw'abo bantu bavuye i Bugande si bose ntabwo abantu bose bavuye i Bugande bose ari abagome ariko akenshi abayoboye kariya gatsiko k'abicanyi abagizi ba nabi bagaragaye muri we babwicanyi nabo babaye i Bugande kuko batangiye bigiye kwiga i Bugande niho bigiye kwiga kwica niho batangiye bica abagande birumvikana rero yuko Sankara yagize nk'umuntu umwe cyangwa abiri cyangwa batatu cyangwa icumi b'abagande bamugiye nabi aramutse atabakunze nta cyakimwe umugizi wa nabi nta muntu umukunda ariko ntabwo mvuga ko yanza abagande bose ko hari abantu b'imfura bavuye i Bugande hari abantu b'imfura benshi bavuye i Bugande ahubwo ikibabaje ni uko ijwi ryabo ritumvikana abo ba Patrick Mazimpaka n'abandi bose ntabwo kagamegeza batega amatwi yewe na barujugi baje bamusanga mu Rwanda nabo barujye baramuhunga nta muntu umwe yigeze atega amatwi babihozagara barongeye bapfira i Burundi muri gereza ukibaza ukuntu bihozagara baraje akaba minisitiri mu Rwanda yaje gupfira muri gereza i Burundi yapfuye muri gereza yagiye gukora iki yari yageze he ese Kagame yari yamutumyeyo cyangwa n'inzara yari yamushubije i Burundi kuko ariho yabaye avuga ngo ajye gushaka akazi ibi byose birababaje ibintu bya Kagame ari abo yasanze mu gihugu imbere nta mahoro yabahaye arabo nabo yazanye nabo nta mahoro yaje ari nabo yashutse ngo nibatahe nabo nta mahoro yigeze abaha ubwo ndimo gutekereza umugabo witwa Mbarushimana Jean Marie Vianney yigeze kuba procureri agafungura abantu muri gacaca bise gacaca pilote aramara gufungura abantu bakamukuraho kubera ko arimo gufungura abantu abarengana ubwo ni ukuvuga rero ko Kagame nta muntu mwiza ashaka gukorana nawe ashaka gukorana n'abantu abategeka kujya kugira nabi bakagenda bagafunga bagasenya bakica bakarandura imyaka y'abaturage nibyo yiberamo naho ubundi se Sankara yaba afite impamvu zo kwicagu Sankara n'umuririmbyi burya nta muntu w'umuririmbyi ugira urwango ku mutima naho ngaho nagarukire murakoze ndagushimiye cyane Joseph Matata n'abakomeje gukurikira Radio Ubumwe François wabona biterwa n'iki agatsiko kanga abantu babayeho neza kuko nabi urabona nka cyage Diane yiyamamazaga bamucuze bufuni na buhoro azira ko yamamaje Kagame nta murusha nivo Kagame nta murusha ubwenge Kagame nta murusha uburere Kagame nubwo butwari ntabwo awumurusha Diane nta n'ibyaha yarigwaga ariko akazira yuko yari mwene Rwigara ngo warezwe neza wize mu mashuri meza kandi Matata amaze kuduha n'urwo rugero rw'abo bana bicaga ngo bazira ko ngo barezwe na Kigozi kuki kari agatsiko kanga abantu babayeho neza birumvikana cyane abadiktateri bose ni kubamira iyo bari ku butegetsi nka buriya bakoresha ingufu za gisirikare donc bategekesha imbunda usanga ntabwo babona umuntu neza ufite ibitekerezo bizima ni ukuvuga ko iyo bakubonamo ibitekerezo iyo babona utekereje cyane donc ufite byinshi wakwisobanurira ku byo bakora icyo gihe bagushyira ku ruhande ni ibintu rwose niko bimeze ni nako binagenda abadiktateri burya bose ni bamwe kuvuga ngo batinya uriya mwana Diane byo ni ibintu byumvikana kuko ikintu cya mbere bari babizi ko bamaze kumwicira se urabyumva rero bamwimaga platform yagaragariza amabazo biri mu Rwanda nicyo kintu warwanye nacyo ugiye no kureba buriya kwari kugira ngo bamufungire inzira iyo ariyo yose yatuma agaragaza akarengane n'ibibazo biri mu gihugu nacyo kibazo buriya nicyo banabikoreye nta n'ikindi ako nuko ngiye kugaruka kuvuga uti se akabarebe kuvuga ngo Sankara yanga baganda biriya tawo se kabarebe ibyo yibwiwe nane kuko nabyo tuzi ntaho tubizi
ariko abagande babibo natwe turabanga. Yes, umugande nka Dani munyuzo turamwanga, umugande nka James Kabarebe turamwanga, ariko hari abagande tubanye nabo kandi dukorana nabo badafite ibibazo nk'ibyabariya. Hari abagande bazima, nzavuga ko agatsiko ni kangahe ku ijana. Siko nicyo kibazo buriya abantu babicanye bose bahora bumva ko n'abandi bose ari abicanye. Niyo mpamvu ubona muri intuza muri propaganda zabo bakora ku buryo mwese babinjiza mu kintu kimwe mu kigare kimwe kugira ngo mwese mwitwe ikintu kimwe, ariko arabizi neza ko buriya atari ko biri. Ahubwo buriya njye nabonyemo ikindi kintu, nisobanuremo ikindi kintu, ubona ko bari bamubajije ngo nabasobanurire Sankara uwo ari we, ariko usobanura Sankara muri buriya buryo hari ikintu nabonye. Agatsiko gatangiye kugira ikibazo cy'uko wenda izina rya Sankara rishobora kuba mu gihugu ryinjira cyangwa mu matwi y'abajene, mu matwi y'abajene bagogoringa bakamenya Sankara. Agatsiko ni ikintu ntigashaka umuntu umenyekana cyane, buryo uzabigenzura. Babonye bariya ba Kizito ukuntu bamaze kuzamuka, abantu bamaze kuba abastari, ariko ku buryo ibitekerezo byabo bizima byinjiraga mu rubyiruko cyane, ari nabyo bari abantu b'umugabo bose baze noneho wareba rero kumubaza ikibazo nka kiriya gahita aza kudiviza. Ibyo navuze ngo kariya gatsiko gakora ku buryo kadiviza, bamubajije ikibazo kugira ngo agisubize, we ahise avuga ngo no nguwo Sankara ngo yanga Bagande. So ni ukuvuga ngo redi hagati y'abasope n'abagande abaciyemo ikiraro, urabyumva? Ubona niko kari agatsiko kuba kugira ngo atagire ubitekereza. Ni ukuvuga ngo hagati aho ngaho, hagati y'umwana wavuye umwana avuye i Bugande w'umusore, azahita yumva yuko abasope babanga. Donc ikintu buriya kabere yasope kwigisha bariya abana ni ukubumvisha ko ngo yanga Bagande, ariko objectifu ya Kabarebe ni ukugira ngo hagati y'abasope nabo biyita Bagande hahita havukamo ikiraro kitabahuza, kuko nibahuzwa bose bakumva Sankara ngo ninde arwanira iki, imigambi n'imigabo yiwe ni iyihe, bivumvikana vuba vuba. We yahise yihutira guhita ashaka kubereka ko rwose guhita yubakamo icyo aca icyo kiraro kugira ngo batandukane, hariho abo basope hariho nabo Baganda. Ariko twabibamenyesha ko aho igihe kigeze ntabwo yabeshya abana, ibigeze hariya kubera yuko barabikurikirana cyane, ntabwo bakeneye Kabarebe kugira ngo abigishe ku bya Sankara, kuko bajya kuri interineti nk'abandi bose bakamenywa uwo ari we. Ariko bikugaragariza ko kari agatsiko gafite ikibazo gikomeye cyane, tikiza Jenerali nka Kabarebe udashobora gusobanura Sankara uwo ari we. No muri ya diplomasi nkeya bagira ni abantu bari aho ngaho biyemera ngo bafite imbaraga ngo bafite ibiki, ariko si kuri agomba gusobanura kiriya kibazo. Byerekanye ko gusaba, ahubwo we ni bya bindi nyine bakuriyemo FPR ifite ikintu bita ngo divise pour régner, ni ukuvuga ngo batandukanye abantu kugira ngo babayobore. Byanze bikunze bagomba guhora bacreating ikintu gituma abantu batandukana. Ni ibintu tugomba no gutangira kurikirana, buriya tukazajya tunabivugaho cyane. Buriya bigaragara ko agiye gutangira gushyira mu rubyiruko kubumvisha ko abasope bareba ikijisho Abagande, cyangwa Abagande badakunda abasope, noneho bagaruka ari nk'abahuza. Ni kuri ya FPR, ubwo guverinoma FPR yubatse, ariko nkeka yuko ruriya rubyiruko rurakangutse cyane kandi rukura amakuru ahandi hantu hatandukanye n'aho FPR inyuza amakuru yabo. Biriya byo twabonye ko nta kibazo biteye, ariko bitatubuza kubivugaho kubera ko FPR ntago itakoze kuriya. Buri gihe ihora ishaka ikintu cyatandukanya abantu kugira ngo ihore irimo hagati nk'umuhuza, kuko niho bimworohera. Wabonye ko n'igisirikare cya hariya mu Rwanda niko cyubatse, urayibonye Jenerali abari hariya umwungirije barwana, ubwo Kagame agashimishwa n'uko buri umwe aba arega undi, noneho agasohora kugira ngo bagere gute abayisekeranye, ni kugira ngo abayobore. Iyo abantu bumvikanye aba ari ikibazo. Icyo cya kibazo cya FPR yubakiye ku kinyoma, ikubakira no kubeshya rubanda, ariko bakaba batangiye guterwa ikibazo n'uko abaturage batangiye kugenda bisobanurira ku bubeshyi n'amariganya ya FPR, aribyo ugaruka ukabona ko abagabo usigaye babaza ikibazo ukabona ko bagisubizanye igihunga cyinshi cyane, kubera ko ibinyoma barabibeshye byabaye byinshi. So nuko abaturage bitekera gusa, ariko naho ubundi bo ibinyoma byo abaturage barabyumva bagatekera gusa. Ubonye ko no kubakomera amashyi bisigaye byaragabanyutse bifatikibaho,
kubera iki baba bizi ko bapfunyikiye ikibiribiri bakavuga bati ntacyo dusubije ibyo twatukubajije nta namashyi yacu warubwa kwiye kandi niko tubibona biragenda biza bigaragara ko abanyarwanda batangiye kugenda bakurikira ibibabaho umunsi ku munsi ku buryo FPR kubeshya abanyarwanda uretse ziriya mbunda bakoresha ubundi rwose byo nakumenyesha ko abanyarwanda bamaze kwisobanurira ku kibazo FPR yabateje murakoze ndabashimye cyane François na Matata turasoza kuri iyi nkuru irebana n'ikiganiro Kagame yagiranye n'abanyamakuru aho yavuze ati muzawumva bavuga intambara ati ndetse no muri icyo kibazo cya Nyungwe n'ukurikirana uzabona ku mbuga nkoranyambaga ngo abantu bishimira uburyo ngo bafashe ibice bimwe by'igihugu ati ntekereza ko ibyo abari ibihita abo bantu ntabwo bazi ibyo bavuga kandi Kagame bigeze kuvuga ngo ntawatera u Rwanda ngo amare iminota ibiri izi mvugo uko zihabanye noneho watangiye kuvuga Nyungwe ate kandi ubundi yavuga ko nta n'uwakwinjira mu Rwanda ngo amare iminota ibiri Joseph Matata ikangata rya Kagame nongere nsubiremo ikangata rya Kagame bizamuta ku kazi kandi niko bigenda umunyantege ntiyaburi iteka arakangata akavuga ati ndabica ndabamara sindi igitangaza ndi inkuba yesa nyamara bamutera ikofe rimwe zongera zikaba ziririnze Kagame rero nawe ni muri ubwo bwoko bw'abantu birarira n'abantu b'abanyantege nkeya nibo birari ubundi umuntu ufite imbaraga muzareba abantu b'abagabo bafite imbaraga nibo bagwa neza ariko utuntu twa rojorojo tw'amafuti tugenda duhuha n'umuyaga nitwo tugira umushiha n'umururumba ugasanga tufite umunabe aho duciye wose tukagenda twanduranya induru zikavuga reka rero ko na Kagame nawe ari muri urwo rwego nicyo kintu kinababaje cyane kubona iyo abonye umuntu utushe iyo abonye umuntu z'ubwenge iyo abonye umuntu w'inararibonye iyo abonye umuntu umurusha amateka nka Sete Nashonga ntabwo washobora kubangikana Kagame yabayeho mu bintu by'ubujura n'ubwicanyi by'i Bugande nuko yabayeho ari umugome bamwita Kagome ari muri Basimahabuzi abaga ari mu mwibagiro iryo bagiro bafatanyije na bagacinya ari nabyo bimuriye mu Rwanda bakaza kwica abantu muri za safe house aho ngaho bibwa bica abantu babica urubozo za kami mu muri kazi kama aho ngaho n'andi mazu yose biciramo abantu Kagame rero kuvuga ngo nta muntu wamara isaha mu gihugu cyengwa yamuteye ije no kwibeshya cyane ni nka bya bindi bya Dr. Bizimungu Kazimiri wavugaga yuko ngo abantu ngo barya ngo ari mihirimbire ngo irije bitiritiri by'ibigori bintu abantu bakunda gukangata bagasuzugura abandi nibyo bidakwereka ko n'ubutegetsi bw'abananye kuko ntushaka kuyobora neza utubaha abaturage uretse nibyo ye niyo batumira abantu babatumiye iwawe mu rugo rwawe ntububahe nkeka ko uwo munsi mukuru w'abawutumiyemo wapfa wagenda nazo nta kimwe cyatungana Kagame rero yarakwiye kwitonda akamenya ko igihugu cy'u Rwanda yaravutse aragisanga neza ejo bundi azagisiga asubire mu muriro utazima sinzi yazaba yaravuye n'ubusanzwe imikorere ye iteye ubwo murakoze ndagushimiye cyane Joseph Matata François Mutuyemungu Kagame noneho arakizemeye Nyungwe urabivugaho iki Wavi nakubwiye ngo ni ikibazo cy'igihe nge nari wabwiye kuva mbere y'igihe mubareke kari agatsiko mugaha umwanya kazabyivugira ni ubwo Kagame noneho yashyize akemera ko muri Nyungwe harimo intarumikwa uko wazita kose uko waziminimiza kose nkeka ko ni ikintu gikomeye ejo nababwiye nti ubusize mu biganiro nababwiye nti bakabarebe na ba Mbaraka na bariya bamurokore na ba Alexis Kagame bose batinye kuvuga ibibera hariya mu ishyamba rya Nyungwe ariko ubwo kizigenza nawe yatoboye akagira uko abivugaho ntabwo dukeneye kuvuga byinshi ariko kuba bivuzeho nuko azi ko biriho nicyo cyangombwa icyangombwa ni ukwemera ko icyo kibazo gihari iriga mbanze nkubwiye biriya byose
nakubwiye ngo ni ikibazo cy'igihe mureke tugumye tubihe igihe tuzamenya aho byerekeza kandi buriya mu mitima yabo birimo turabizi narababwiye nti iri kera gatsiko ka FPR bari abajenerali ntimuzigere rwose mushaka gufilosofa ngo mujye gutekereza mu mitima yabo ibyo bapanga narababwiye ngo bazabibibwirira bafite ubugome bwinshi n'ibintu bibateye ubwoba byinshi ku buryo igihe icyo ari cyo cyose iyo bagiye mu mbwirwaruhame ya mijinya cyangwa ibyo baraye bapanze hari igihe umuntu amubaza nk'ikibazo kikamutusha ku byo twita zanani ku bwonko ugasanga aracitswe avuze na bya bindi byose atekereza kutabivuga si uko batazi ko biriho kutabivuga ahubwo ni ukugira ngo bagumye babeshye rubanda ariko kuba yatinyutse akabivuga bitangiye kwereka ko ikibazo uretse ababyirengagiza ariko ikibazo kirahari kandi kibaraje ishyanga gusa nuko tugumya tubabwira ngo babe abantu b'abagabo batekereze ejo hazaza h'u Rwanda ko hatazarangirira kuri biriya bitwaro bumva ngo bibeshya ngo bafite ibitwaro ngo bafite n'abasirikare benshi cyane ariko ndagira ngo mbamenyeshe ko ntabwo bazagira ibitwaro biruta ibyo Kadafi yari afite ntituvuga ngo ibibazo by'abanyarwanda byakagombye gukemukira mu nzira z'amahoro izo twita imishyikirano ariko bari abantu batinya imishyikirano niba ari uko bo imishyikirano basabye bayikozemo ibintu bigayitse nicyo kintu njya ntekereza hari ariko mu by'ukuri abanyarwanda bagombye kwicara hamwe bakakemura ibibazo bafitanye ubwo utagiye kuvuga ngo njye mfite ingufu ngo mfite abasirikare ukagira ngo cyo muri wiwe nawe arimo ati njye rwose nzabarasa nzagira gute ariko mu by'ukuri iyo ntambara ushobora kuyivuga gutyo ko ntabwo ushobora kumenya uko izarangira n'ubu uzahitana cyane uzayirokoka ibi ntawifuza intambara niba u Rwanda rwabonye intambara ihagije njye nifuza ko ahubwo ngeza n'abagaya cyane buriya ngina n'abagaya cyane bari abasirikare bari abasirikare buriya mbibuka muri cya gihe cya Habyarimana ntabwo yigizeho imishyikirano yajyaga avuga ati tugomba gushyikirana tukumvikana ariko bariya bose siroga ya FPR bumvishije ngo ntabwo bazigira bashyikirana n'uwo ari we wese hariya rero ni ikibazo bafite cyo kwihagararaho no kwiyemera ariko mu nyungu z'abanyarwanda abanyarwanda bakagombye guhura bakicara bakaganira bagakemura ibibazo bibatandukanya ubundi bakubaka igihugu kiri mu mahoro twakongera tukibuta Kagame ko ayo mahoro yubakiwe kuri Kalashnikov nayo igihe gitoya ntabwo ari amahoro arambye ushaka amahoro arambye abasirikare basubira mu bigo bya gisirikare ubundi polisi ikahabwa ingufu akaba ariyo ishingwa umutekano w'imbere mu gihugu bakemura ibibazo ibyo ari byo byose noneho izo ngabo tukazigira izo kurinda inkiko z'igihugu gusa atari iziranga twirirwa tubona zizunguruka mu gihugu hose kuva mu masaha munani ubona ahantu hose bazagata bafite za mashini gani nk'abari ku rugamba ayo ntabwo ari amahoro rero amahoro asingiye kuri Kalashnikov ntabwo tujya twemera ko ari amahoro gusa buriya twakongera tukamwisabira Kagame ngo va ku bintu byo kwiyemera uve ku bintu byo kwihagararaho wumve ko hari ijwi ry'umwana w'umunyarwanda urimo kukubwira ngo twicare hamwe dukemure ibibazo dutandukanya ubundi dufate ingamba z'ukuntu twayobora igihugu cyacu hamwe ntawe ubangamiye undi nta n'uriye undi kuko biriya barimo gukora aka kanya ni agatsiko kagiye kigira ku ruhande kigwizaho ibintu aho ugenda ukagira nk'ahantu haza Nyarutarama cyangwa za Gacuriro hariya ugasanga ni abantu bamwe b'intoranye donko ni gurupe imwe ifite byose n'abayikomokaho ubona ko ibi bintu bibaye mu myaka 25 hongiye ku bindi myaka 25 wazasanga uriya mujyi wa Kigali usigayemo abantu bamwe b'intoranye gusa n'ababakomokaho nicyo kintu barimo kubaka wagira ngo turimo turasubira muri byagiye bya kera by'ibwami aho wabagaho za classe zigenda zitugabirwa ukaba wasanga noneho mu gihe kindi wazasanga mu Rwanda hatuwe
ni n'abantu bamwe gusa abandi baratoronyungiye cyangwa barangaye uburyo bunyujijwe muri systeme ya kinyamaswa iriya leta ya FPR yitwaza ngo irimo irubaka umujyi wa Kigali n'ahandi hose, ariko mu by'ukuri ari uburyo bagenda bigizayo rubanda giseseka wundi bagasigarana ubwo butaka bwabo n'ibyiza byose mu gatsiko n'abana babo n'imiryango yabo. Ibyo rero ntabwo tubaza kuzabyemera, tuzagumya kubwira Kigali kigomba kumva ko igomba kwicirana n'abayibwizukuri uko ibintu byakagombye kuba bigenda, kugira ngo ejo hazaza h'igihugu cyacu atazongera kugwa mu icuraburindi nk'uko byagenze. Ntawe ubimurusha kuko mu babiteje arimo, ariko nagumya kwinangira sinzi uko bizagenda. Nawe ubwo arabizi mu nyungu ziwe, nkeka ko ari mu nyungu ziwe kuko afite byinshi byo gusigasira, afite byinshi byo kuba yaproteja kugira ngo bitazahononokera, kuko umuryango nyarwanda warasenyutse bihagije. Ntabwo dukeneye ibindi bintu byasenya umuryango nyarwanda, ahubwo turifuza kwicara hamwe ngo noneho abantu baganire ku iterambere n'amahoro aha aramye atarariya ashingiye kuri Kalashnikov na mashini gani ziyo. Murakoze. Perezida Paul Kagame yihanangirije abifuza kugaba ibitero ku Rwanda ko bazahura n'ibibazo kandi ko bagomba kumenya ibibategereje. Ibyo bivugiye mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye mu murwa mukuru I Kigali, aho mugenzi wacu Edi Rwema yabikurikiraniye akatugezaho inkuru. Ibyo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yabivuze mu kiganiro yahaye abanyamakuru bagizwe ahanini n'abanyamahanga bakurikiranaga imihango yo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Yasubizaga ikibazo cy'umunyamakuru wamubajije icyo yashatse kuvuga mu ijambo rye ryo gutangiza ibikorwa byo kwibuka ubwo yihanangirije abashaka kuvangira u Rwanda. Muri icyo kiganiro Perezida Kagame yabajijwe niba u Rwanda rurimo kwitegura intambara, maze avuga ko intambara atari yo gisubizo cy'ibibazo ko n'abakunda gukoresha iryo jambo barikoresha nabi. Gusa yakomoje no ku bitero byavuzwe byagabwe mu duce dutandukanye n'abantu baturutse mu ishyamba rya Nyungwe, maze Perezida Kagame avuga ko ababitegura baba bagamije gushotora no gukurura u Rwanda mu bibazo byabo kugira ngo babone uko babyungukiramo. My whatever statement I have made, it is in that context. But this is what I'm saying. If somebody has ideas that they want to bring war to Rwanda, I was saying to them, they should also be aware that of the danger they face if they do that. Nibaza ko abo babiri inyuma ni nkaho icyo bagamije ari ubushotoranyi. Tubifata nk'ubushotoranyi. Umuntu ashobora kugushotora ngo arebe ko mwamera kimwe. Yewe n'igihugu gishobora kugusembura kugira ngo gihishe ibibazo gifite ngo mumere kimwe. Nta gahunda dufite yo kugaba intambara hanze. Icyo navugaga kwari ukuburira abantu batekereza intambara. Ibyo navuze byose biri muri icyo gitekerezo ko abantu batekereza kuzana intambara ku Rwanda. Nababwiye ko bagomba no kumenya ko ibibazo bibategereje nibabikora. Muzabumva bavuga intambara, ndetse no muri icyo kibazo cya Nyungwe hari nabigambye ku mbuga nkoranyambaga bishima uburyo ngo bafashe ibice bimwe by'igihugu. Abo bantu ntabwo bazi ibyo bavuga. Perezida Kagame aganira n'abanyamakuru yavuze ko intambara atari ikintu cyakabaye kihutirwa, ku buryo akenshi n'ikoreshwa ry'ijambo intambara ngo rikwiye kwitonderwa, kuko iyo utekereje icyo rivuze ku buzima n'ibintu bihatakarira atari ikintu cya mbere, icya kabiri cyangwa cya gatatu gikenewe. Yakomeje ku bikorwa bihungabanya umutekano ngo byagiye bituruka mu ishyamba rya Nyungwe. Avuga ko abantu babiri inyuma ngo bagiye bagerageza ngo gusembura u Rwanda bibeshya ko bazabyungukiramo bakayobya uburari ku kibazo igihugu cyabo gifite. Mu bihe bitandukanye abantu bagiye bagaba ibitero mu duce twegeranye n'ishyamba rya Nyungwe, ingabo z'u Rwanda zagiye zibakurikirana bagahungira i Burundi. Ati tubifata nk'ubushotoranyi.
umuntu ashobora kudusembura ngo arebe ko mwamera kimwe igihugu gishobora kugusembura kugira ngo gihishe ibazo gifite ngo nibaho mwese mumererwe kimwe kwanze gushoshotorwa dukomeza kuvugana n'abantu kuburyo tuzakemura ibibazo umunsi cyambutse umupaka wacu ntabwo dutekereza kuwambuka ntabwo dutekereza kandi gushoza intambara hanze icyo navugaga kwari ukuburira abantu batekereza intambara icya kabiri noneho batekereza intambara ku butaka bwacu kubera ko intambara igomba kuba iri hagati y'abantu barenze umwe ntabwo warwana nawe ubwawe ibyo yavuze byose biri muri icyo gitekerezo ko abantu batekereza kuzana intambara ku Rwanda narababwiye nti bagomba no kumenya ibibazo bibategereje niba bikora yakomeje avuga ko u Rwanda bijyanye n'amateka rwanyuzemo rwakuze mu nzego zose harimo n'ubushobozi mu kurwana ku mutekano warwo yagarutse ku bantu batekereza intambara ku Rwanda bari mu Burayi Amerika Afrika cyangwa mu bihugu by'abaturanyi bananiwe kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyabo ati muzawumva bavuga intambara ndetse no muri icyo kibazo cya Nyungwe nukurikirana uzabona ku mbuga nkoranyambaga abantu bishimira uburyo ngo bafashe ibice bimwe by'igihugu ntegereza ko ibyaba ari ibihita abo bantu ntabwo bazi ibyo bavuga babandi rero babahanze aha bababeshya bababwira ngo nushatse gutaha bakamubuza ngo buretse ngo ntutahe ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bavaneho Kagame ryari byanyuze mu yihe nzira se iya demokarasi se iyi ntambara se iyi ndabaza abatumire bacu Francois na Matata Kagame ubwo yigeze kuvuga ngo bamukuraho bate ngo nta ntambara yamukuraho nta mishyikirano ndetse na kudeta yayivuzemo none ubwe arimo arikoma ngo abantu ngo bagiye muri Nyungwe ndetse akabishyira mu gihugu cy'amahanga Burundi Kagame ajya gutera u Rwanda yavugaga ko ngo yahejwe mu gihugu cye abanyarwanda nabo bari hanze y'igihugu barishwe barahunze nabo bavuga ko bashaka uburenganzira bwabo izo mvugo murazihuza mute ko yavuze ko ntawamutinyuka none akaba arimo atangiye kuvuga Nyungwe akavuga mutera none akavuga Burundi kandi tuzi ko hari abanyarwanda benshi bababaye nabo bashaka igihugu cyabo ndagira ngo Francois atangire Matata akurikireho iyi konferansi yakoranye n'abanyamakuru nabyumvishije ibyo yababwiye ariko ikigaragara cyo noneho yatoboye wabonye ko bose bari barabiciye ku ruhande barabazanira ari baratinye kugira icyo babivugaho ariko wabonye ko babivuze ariko nk'uko wamubonye n'ubundi ntashaka kuvuga uko ikibazo kiri ameze nka wa mwana urwana mugenzi we yamukubita hasi ati nuko wari kumugina hejuru urabona ko arabizi ko iyo Nyungwe yagize ikibazo irimo niba harimo n'abo bantu ibyo byose arabizi afite intelligence ariko ati ni abarundi nibo babikora kuriya gukwepa ikibazo cy'abanyarwanda akajya kugishyira ku baturanyi niho ruzingiye nicyo kibazo cya kinyoma cya Kigali hari abanyarwanda bifuza kuvugana nawe nkuko yavuze ati intambara ntabwo ari cyo kintu cya mbere cyangwa icya kabiri cyangwa icya gatatu cyakorwa kugira ngo ibibazo bikemuke hari yari yavuze neza ariko arimo arabikwepa abanyarwanda barifuza kuganira nawe niyemere aganire n'abanyarwanda kandi barahari kandi arabazi arazazi ntabwo kuvuga ngo ni ibimanuka arabazi ariko hari abanyarwanda b'ingeri zose amahanga yose n'imbere mu gihugu bifuza ko ibintu byahinduka kandi mu mahoro iyo ntambara nawe yifuza uretse we wavuze ko ngo ntawe uzamuvanaho ngo haba mu ntambara ngo demokarasi ngo cyangwa ngo kudeta
siku ya byivugiye abanyarwanda sinzi rwose wagira ngo hari yarabaragurije umupfuma amubwira yuko nta umuntu uzamuvanaho kubwo buryo butatu ariko mu byukuri kurikije ukuntu mwumvise nubwo ari nko kuvuga ngo n'abarundi ngo babikora kugira ngo ngo arebe ko babyungukiramo ndagira ngo kongiye tubwire Kagame ngo n'abana b'abanyarwanda barimo kumusaba ngo ni yuna muri cumu asasi inzobe abantu bicare baganire abantu bicare hamwe baganire ikibi gicike mu Rwanda akarenganyo kwitwa gufungwa kwambuka ibyabo bicike mu gihugu nicyo kintu abana b'abanyarwanda bamusaba ye guca ku ruhande ikibazo ajya kuvuga ngo n'abarundi cyangwa se n'abagande niki kagari ikibazo kiri ikibazo abana b'abanyarwanda bamwe baramubaza ngo tugira ngo wuna muri cumu wicare tuganire ku kibazo cy'abanyarwanda tugikemure dusasa inzobe twubake ejo hazaza ku Rwanda hadashingiye kuri Krasnikov. Murakoze. Ndagushimiye cyane François Matata, ijambo ni ryawe. Njyewe rwose narangiza mvuga amagambo makeya. Hari umunyemari ukomeye cyane w'umufaransa witwa Bernard Tapie, yanditse igitabo cye muri 1987 akita Ganye, ni ukuvuga ngo gutsinda. Yasobanuye yuko iyo ushaka ko umuntu akurwanya kandi akagutsinda uramurenganya. Buryo urenganiza umuntu umuhaye intwaro zifite imbaraga, nk'uko uriya mukecuru umupfakazi wa Madamu Rwigara Birine yavuze mu rukiko avuga ati Bibiliya ngiyi ni Kalashnikovu yanyu, kuko Bibiliya harimo ijambo ry'Imana, Imana niyo irenganura abarengana. Icyo kibazo rero cya Kagame afite nicyo. Abo bantu bari mu nyungu bavuga, abamutera baturutse hanze, abavuga intambara bose kuri interineti, bose barabiterwa n'uko yarenganije Abanyarwanda, barabiterwa n'uko yabarenganije, barabiterwa n'uko yirwa bica abambura ibyabo, abasenyera amazu, abarandurira imyaka, abicisha inzara, baragwingiye, yarabicishe bwaki. Mbese Kagame nta kiba atazanye mu Rwanda n'amavunja yaragaruka. Yewe ngo na bya bindi by'ubushita ku abantu barwara ubushita, ibyo bintu byose byari byaracitse byaragarutse rero biriyongera. Kubera iki? Kubera nyine ko umutungo wose w'Abanyarwanda Kagame arawunyunyuza aciye muri ya misanzu na ya misoro y'urudaca na ya mituweli yaka amafaranga kandi adashoboye kuvura Abanyarwanda, ariko akabaka amafaranga yo kwivuza, amafaranga y'isuku, aya marondo, ay'imitekano, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nagira ngo mbabwire ko ubu umunyarwanda uri mu gihugu imbere yicuza igihe hari ku butegetsi Perezida Habyarimana cyangwa Perezida Kayibanda, abantu bose bararyamaga bagasinzira, n'abazamu bajya ku izamu bagasinzira. Abazamu babaga bashashe, njye narababonye abazamu basasaga imbere y'iduka bakisinzira kubera ko umutekano wari uhari. None ubu Kagame abasirikare batangira kuzenguruka igihugu cyose guhera saa 8 z'amanywa kugira ngo Kagame adashoboye gusesera mu buriri bwe kubera ubwoba bwamwishe. Uwo muntu wo wicwe n'ubwoba yari akwiye kwigendera batagombye kumurasa cyane, nawe ibyo muri nyungu byo nategereze wenda bizamugeraho n'i Kigali. Murakoze. Ndagushimiye cyane François na Matata n'abari bakurikiye Radio Ubumwe. Mbere yo gusoza ndagira ngo masomere iri tangazo ritabaza. Gutabariza umwana witwa Irabaruta Diane Mimi. Ise yitwaga Rutendesa, nyina akitwa Maria Rutendesa, akaba ari inshuti y'umuryango wa Kagame kuva muri Uganda. Ngo aho Rutendesa yitabiye Imana muri Uganda, umuryango wahise utaha mu Rwanda mbere y'intambara yo muri 1990. Ngo Kagame yaje kumenya ko hari abana b'uwo mugabo bakibaho, abibwiwe n'abantu, hanyuma afata uwo mwana abana nawe bamufasha kujya kwiga muri Afurika y'Epfo. Arangije yaratashye bamuha akazi ko mu rugo kwa Kagame, ahembwa na Perezidansi. Yaje kutarebwa neza n'umugore ushinzwe abakozi bo mu rugo kwa Kagame ngo witwa Patricia, ariko uyu Patricia yari abishyigikiwemo na Nyiramongi. Umunsi umwe yateguye amafunguro, hanyuma umugore arayamena ayo mafunguro ngo nije, ngo bitabiza bikurikiwe n'ibaruwa imwirukana ivuga ko ngo nta n'ahandi agomba kubona akazi. Ngo avuye ku kazi yakundaga kujya Uganda gukurikira iby'imitungo yasizwe na se
akagaruka I Kigali ngo yari asubitse ahantu wari ufitwe n'umuzungu ubwo yari avuye muri Uganda mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka yashimuswe n'abantu batazwi none kugera uyu munsi baramubuze bakaba bamutabariza sekuru w'uyu mwana yitwa Bwankuko akaba yari umwe mu nyenzi nkuru yafungiwe mu Rwanda kuva muri 1963 kugeza muri 1990 ndumva batwohereje na passport ye ubwo turagerageza kuzayitanga abantu bakagenda bakazayishyira ahantu hose kugira ngo uyu mwana bamutabarize imitani itangazo umuryango w'uyu mwana wasigaye watwoherereje abashimira abakunzi ba radio umwe n'abanyarwanda bose mu gusoza nkasaba abanyarwanda kazi iki gihe ni igihe gikomeye igihe kitwibutsa amateka twanyuzemo igihe buri munyarwanda wese yarahangayitse usibye agatsiko ka leta ya Paul Kagame kari kitwaje Kashinkov kazi ko kaje kwirukana abanyarwanda mu byabo kubica gusahura n'uyu munsi akabikaba ariko bimeze abanyarwanda kazi dushyire hamwe twirukana agatsiko katwambuye igihugu agatsiko kica buri munsi agatsiko kamere y'abanyarwanda nabi abanyarwanda akaba atakigira naho bahungira abanyarwanda kazi igihugu ni cyacu kandi tuzakirwanira tugitsindire ni umurage wacu ntabwo ari umurage utagambwa n'igihe Kagame. Umuntu umwe ndakomereka
sanga akuranya bene wacu bamana namba bazi mitambu munu none ngizukonesha uburyo umuti wutende n'ukwanga guremuka n'ukumva bakureruka bumbira cyane ukumvira kubanze ikakurya n'ibikishatse ntiwikanyize ngo ushake kwikorera ibyo ubonye ntiwikanga iminsi kandi mukiza umwe